none abandi bagiye bavuga ati aha murumuna makata twamubonye noneho nza gukubitana n'abana bamwe bajya bita nimba aribo ba marine ubwo hari ukuntu bwije njya kunyara numva nshatse kunyara muri make njya hano mbona n'ahantu hameze nk'akantu hari akaruhurura ndahagarara ubwo ndagira ndihagarika gatoya ariko ibyo nahaboneye ni nk'ibyimbwa aboneye kwa benshi ndibarankubise ndavunika mva nkano nikutana mu mukingo mvunika bene mu hano mu mbavu najya guhaguruka biranga umara igihe utabashe guhagura nuva ubwabuzima bwa bwigahanga bwaranze nza muri kimironko nje muri kimironko nza nshaka amakazi my friend nkajya nirwa mpatira umuntu ibirayi kugira ngo angaburire nkarya nkahata ibirayi akakanyima kurara namara guhata akangaburira nkajya kugangika mwirimbi uryamye mwirimbi umvaga imeze twakanguka rya wakanguka garyari ese warasinzira guri umuntu byabaga bimeze bitu my friend kurara mwirimbi rero ikintu cyabayeho oye kasiye pizo niko nitwa rekanizere ko umeze neza cyane kuri kirigano bya Max TV wherever you are nizere ko umeze neza cyane abanyarwanda bari hirya n'ino ku isi nizere ko umeze neza cyane abanyarwanda baranadukunda cyane nihanganishe by'umwihariko abanyamurenge aho muri hose hirya n'ino ku isi no kuri mwihangana nyine ubuzima nabwo biba byoroshye hari uwabuze uwe muri ibi bintu biri kubabaho hari uwabuze inshuti harufite inshuti zidafite aho kurara harufite inshuti zidafite aho kuryama kandi bakabaye bahafite babuze byabo byose reka mbabwire ngo mwese n'ukuri abanyamurenge wo muri hose rya none ku isi mwihangane kandi umukomere diaspora mumeze mute murankunda nanjye ndabakunda cyane by'umwihariko nizere ko namwe mumeze neza cyane reba nimba warakoze subscribe ubanze ukandeho kugira ngo nyine uje ubana natwe mu buryo nyine bumeze neza mu buryo bworoshye mu buryo bwo kumenya neza icyo tuba azanira nashimira cyane abamaze gukora subscribe cyubite ya bintu ni fresh kiro mikoro neza abantu bakumve na mahoro na mahoro kabisa amba gapira keza ya urakoze cyane kanditseho never give up never give up ehe amhamvu yo kuva ku bintu na mpamvu yo gucika intege nta nimwe rwose ugahita ubishyiraho na ni chapre kese mu bisanzwe ndo mureje yo barabizi ngo ngwiki ndo mureje yo kabisa cyeri umuntu bamwitaga mureje yaravuga ngo barantutse abwo naba babatari babizi kuko kuri umureje yo mbese ubwo uburumwe mu bihaya imana ya wamugabo ubwo ishapure uherekwa ku isoma ryari oh ishapure rero kuba nambaye ishapure no buzima bwanje bwa buri munsi bitewe na nubuze umuntu abaranyuzemo burya ibintu byose bifashwamo n'uwiteka yambaza imana mbere yuko byuka yambaza imana uko giye kuryama kugira ngo ibintu byose bibashe ari ibyo nakubajije nakubaje meruka kuyisoma ryari meruka kuyisoma ryari so nabeshye ishapure mperuka kuyisoma mu gitondo mbyutse mu gitondo byutse twatangiye ku musarabi bari gusoma ishapure Ah. Oh, asanga utubeshye utazi nuko twatangiye. Igifate ubudusome. Iki ni kimenyetso cy'umusaraba. Egezaho mikoro. Iki ni kimenyetso cy'umusaraba. Ya. Noneho ari cyo bita den yuve ku kimenyetso cy'umusaraba. Urabona hano ari isengesho rya uravuga hari yibukiro. Den ubwara namasengesho abanziza ari yibukiro hari dawuri mwijuru. Gufata ndakora. Dawuri hari dutatu. Habanzu ikimenyetso cy'umusaraba hakaza isaro rimwe. Nyuma y'isaro akaza yanda tatu. Avuga uvuga ngo hano iyi ngini dawuri mwijuru. Den anga ni nk'amasengesho abanziriza. Ya masaro ni nk'ama amasaro abanziriza gutangira kuvuga ishapure. Abantu baze kutubwira nimba umugabo atari kutubeshya mw'abantu mwe. Komeza. Noneho ugate kuzamuka hano. Harakusimbi. No. Yes, hano nabwo ni urabona den najyo ni ryibukiro. Ugate ko uza hano ukavuga ndakura mu Samaria 10. Hamuro kuvuga ndakura mu Samaria 10 ugate kuvuga iyibukiro bitewe namwe bucyurimo yaba yishavu yaba hirumuri yo kwishima. Ugakomeza. Yeah, ubwo ni ukuvuga ngo nyine byanze bikunze ntabwo uvuga ndakura mu Samaria 10 urekeraho biterwa na gahunda urimo kuko nuvuga ngo habaho amibukiro den habaho amibukiro y'urumuri akaba yishavu akaba yo kwishima
ubwo nimo twivanda kwa mutsimari 10 urazamuka kongera ukavuga yibukiro bava kwibukiro ukora mutsimari eh ukatongera ukavuga ndakora mutsimari uchahe uchiba umuso cyangwa uchiba buryo oya uchiba buryo nawe ntabwo waciba umuso uri kujya mu ngoma y'ijuru hehe Amen. Nagwe byoreje narasuza abakristo bose abo bari bose iryo none ku isi abakatolike ndetse n'abasilamu bari mu gisibo namwe nizereka mu meze neza. Assalamu alaykum ndetse kuba harya abadive bavuga gutera abadive uwabo uri hafi yatubwira. Abadive bavuga ngo isabato nziza akagira ngo umunsi w'umunezero. Nubwo ngambire tukwakire kuri Max TV rero. Ya urasa neza kabisa ku nyogosho ndende nari neti ariko ntago hari ntago ndi kukubana neza reka abantu bakubone mu maso ubwo nange ndi oya nizi neza akaba ari kunde babo barimo barambona neza kuko igihe cyose mangaragara neza izuba ko ntari hari ya wavanye muri neti hari ikintu bigutwara so ntacyo byabitwaye tu gutya none umuntu ahita kubona neza Bahati makacha nyirizina umuntu ahita kubona neza nta nubwo umuntu ashidikanya yakikubona gutya usanzwe akuzi cyangwa se uzi Bahati ahita amenya isano turi buze kuwagira aho ngaho naho umuntu kubonye bwa mbere mwibwira abantu bakumenye abantu basobanukirwa ninde tugiye kubana mu kiganiro so umuntu mbonye bwa mbere amazina yanjye nitwa Hagena Imana Eric Stone G ubu ngubu nkaba ndi kwitwa ambassador cyucyo ambassador cyucyo yes yes nubwo ngubu wageze iyo abantu wari ufite inzozi zo kuzakina filime rekamera aho ngaho so inzozi zo kuzakina filime zo nari nzifite ariko ntumva ko bizashoboka nzozo kuzakina filime nari nzifite ariko ntumva ko bizashoboka bitewe na condition nari ndimo cyangwa se n'ubuzima nanyuzemo nubwo nabayemo ya ubuzima wanyuzemo buhi rero tuganiriza abantu rimwe na rimwe hari cyo basigarana hari nawe umuntu ukiye kano kanyu uri mu buzima bugoye bunagoye cyane bunagoye kurenza wanyuze mu we buzima urwo rugendo nirwo nkeneye cyane cyane ya urugendo kuza Kigali rwo ni urugendo rugoye ruvunanye koko runababaje ku rwego rwanye nyine nkurikije uko nabinyuzemo no kuvuga ngo njya kuza Kigali ntabone nabiteguye mu rugo barankubise banziza ko nagiye kuvoma ntindayo nagezeyo nyine mpura na bagenzi banje dukina makarita ibyo kuzana amazi ibyo mbivamo aho nyazaniye nza nakererewe nyirwe inkuru bari batetse yashiririye mu rugo barankubita bamaze kunguta ariko njye nyine ndumwe mu bantu bakoze bakubitwa pe narakubiswe ntabwo ari gukubeshya nimba ari amafuti menshi nagiraga nimba ari kwa kundi umuntu we nashobora kwata kuyumvamo mukuru wakunyura gukubita ikintu ndanyura gukubita ikintu yewe namurumuna wange yarandiye nubaza kugera rero nkubiswe gutyo nge numva ko mbampohoteye hari ukuntu umwana ashobora kuba wende yakosheje kandi uvuga ngo barya bavuga ngo inkoni ivuri ivuni gufa ntivura ingeso wenda nimba umwana yakosheje hari ukuntu ushobora kuba wamubwira ngo ibi bintu urimo ntabwo ari byiza hari ukuntu ushobora kuba byakuvana ahantu heza bikagushyira habi va muri ibi ujye muri ibi ariko bose ko babigenje bumvaga ko inzira nziza yo kuba babikemuramo nuko nkubita my friend barankubise ndavunika mvunitse nubwo ngo mukuru wanje yarankubise ngo bitumugeri mva nkahantu nikubitana mu mukingo mvunika bene mu hano mu mbavu najye guhaguruka biranga umara igihe utabasha guhaguruka uwo munsi inamaze umunsi wose mbona ko noneho nakababaro kanje nta muntu wakarebye avuge ngo byibuze uyu mwana ashobora kuba yababaye aho naryamye naharyamye iminota igera muri 30 noneho zanshuti zanye tuba tugendana nizo zaje zavuga ati uyu mwana ashobora kuba yababaye Eric yababaye baranterura baransindagiza abantu babanyitse gatoya mbanza kugaruka mu biri gake baza kumfata banjyana kunkandisha mu rugo bose bareba ariko bumva ko ari bya bintu byanjye byo gutebya kuko nakunda gutebya cyane bavuga ati burana ukwipfisha urumva no kwipfisha kugira ngo adakomeza gukubitwa kandi nabo biko byo bose bushoboka baramfata rero banjyana kunkandisha umubyeyi bitagarotara ni ndanamushimira yarankanze rwose mwishyura amafaranga 300 ibyo birarangira mara iminsi ntasubira kwahirira inka ihene ibintu nk'ibyo noneho ku munsi wa gatatu kuko nyine nta munsi bwari wiraga ndakubiswa mbirebye ndavuga ati oya ibi ntabyo nafashe umwanzuro saa saba z'umugoroba numve kuva icyangugu ubwemvuga icyangugu niho mbi hari za kamembe za giheke hasi ahantu bita muri nkungu hasi ikintu cyabayeho
hari umushuti wanjye baga I Kigali wakora akazi ko muri restaurant naramubwiye ati wangurije amafaranga ibihumbi bitanu karantu mbonye ingurube nkaba nshaka kuyigura kama amafaranga zagweza ari ibihumbi birindwi vuba hanga ko nzabanya afite ku nyuma y'icyumweru umuti planje afata amafaranga arayamba aranyoherereza akimara kuyanyoherereza mu rugo rero maze kubona abafanya we ndavuga toya reka njye Kigali ubikigana humva gucyo gusa ariko ngumva ko bashobora kuba batega imodoka akagenda amafaranga ibihumbi bitanu ikintu cyabayeho rero amafaranga arayafashe maze kuyafata mu rugo bantuma kwa mukuru wanjye ahantu yari atuye bambereza ikintu njyaneyo maze kujyanayo ubwo yari umutobe muri make ndagenda umutobe w'urusizi rwose ikintu nese nkura rero bakimara kuntuma nese mfata isashi yanjye habagaho isashi bitaga mbaraje ndayifata nsimbamo imyenda itatu n'udukweto ubwo nca hirya mu gikari mu rugo bari ku irembo ko ndazamuka njyewe ngeze ejo wa mutobe ndawubahereza ndababwira ati ngiye kuri toilette nabo kwa mukuru wanjye kujya nyine bataza kumbaza ati nyine batagira icyo bantuma nabo mpita ko ndabakwepa ndakata nja mu gikari mpita ko ndazamuka ndagenda ndatoranya urebye inzira ugenda ukora nyine ni nko kuva hano ukajya wenda mu gatsata n'amaguru ubu ni ku gikamemba hano bita muri gare ngeze iyo rero so kwemera kame iyo gari nageze mu bwa mene nyigezemo ubwa mbere nagiye nkurikira abantu bagiye gucuza ibitoki mu isoko mbaza ise muri gare nehe bahanyeretse ngezo rero ubwo mbaza imodoka zaba zijya I Kigali ndagenda nyo kwatisha itike ntumva ko mfite amafaranga 5000 isangana hajya amafaranga 6600 kuza I Kigali bitandatu magana atatu nari mfite agatelefoni ka karasharamye kumweru kandatu 3000 navuye mu rugo ubwo nzikonje Kigali ndasubirayo oya umbuta tena sore nkugenda amasana akoresha navuga ati no mu rugo barankubita barangisha n'amasana amaze ntari ntarata telefone nayo gusha amafaranga icyatanu maze kuri icyatanu bize 6500 ingira 6500 ubwo niko gufa gukatisha tike ndazamuka nzi Kigali kwa rugendo rwanje rero ubugeze Kigali mbangeze nyabugogo ubugeze nyabugogo ubu nduvuga ngo ngiye kintu ngenaga ndeba ko kujya ndeba imisozi ndeba none ubwo imodoka navuga kare nka harubwa mene nyigeze mu ngenda mbona imisozi iri kwiruka nka yanyiruka nka nyanye yansize urumva ugeze Kigali warahe ngeze Kigali rero mbona ibintu byamazu nicyo kintu cyamera maje kureba ndavuga ati nkugira no mvuye nkajya mbona ibizu nkajya mbona iki kizu ni cyakugwira bitewe n'ubundi kukibona ikintu cyambere rero cyambayeho ngeze nyabugogo ntumba ubu nuvuga n'insiganya amafaranga 200 yanjye kumufuka nake nyabugogo nshonje ngura irindazi ry'ijana irindazi ry'ijana naririye umunsi wose ndarikatana muri nyabugogo none wumve nta telefone mfite yahantu ndibuze kuba ndibuge kandi ubwo usigaranye igiceri cy'ijana ijana nkajya nibaza ese ndabahute ariko kuko namaze kugera mu mujyi wa Kigali najye ndiba nkabona n'ahantu hahura abantu urujya n'uruza rw'abantu ngumva ko nta kibazo amatara nkabona hahura ari kumanwa ubwo twebwe saa 12 twabaga twagiye mu tubona bwahumanye bwije nkabona I Kigali rero hahura haka waje kubona kurara gute my friend nari nyabugogo muri gare nari nyabugogo muri gare none ubwo hari igihe nyine ubonaga abantu igihe cyose muri gare bona abantu bora bagenda ntabwo ubona bababwira noneho nza gukubitana n'abana bamwe bajya bita nimba aribo ba marine ubwo hari ukuntu bwije njya kunyara numva nshatse kunyara muri make njya hantu mbona ahantu hameze nk'akantu hari akaruhurura ndahagarara ubwo ndagira ndihagarika gatoya ariko ibyo nahaboneye ni nk'ibyimbwa aboneye kwa benshi my friend barankubise urumva ubwo bana baraza ngo nyaye mu ngangi yabo urumva barankubise ndarira ndaboroga rero nkajya mvuga ati mana najya ndeba ayo naturutse nkayobwa n'inzira naturutsemo ntumbaze ngo naturutse mu he muhanda ngumva nasubira mu rugo none bamaze kunkubita pe ndabwira ati ukuntu muri kunkubita rero nyamange murandenganya narebye nshaka no kunyera hose nahabuze abana bakajya abantu nyangano ni kunyera nkajya muri namazo meza bari kunyereka umuntu akajya kunyaramo mbasaba imbabazi reka da baranjigura amatwi bakajya bakurura bagakurura sindi mpa amatwi atakururutse ngo abe nk'ayihene kuko uburyo nakubiswemo byari biteye inkeke
ariko nubundi nyine buza kugeraho barandeka baragenda ubonza kugenda nigankira hantu mukantu kare nkaruhuru rukuntu ndasinzira ndegamira umusana nta kintu nari mfite mvuga ngo baratwara se byamvirope yange naragenda yifatanya icaraho ndasinzira buke mu gitondo mbonanye kumanwa noneho za gukurikirana wa muntu ari rambyinga aba muri kicukiro none nza kubaza nizi modoka zijya kicukiro icyo gihe rero habagaho abantu babatandi boye ubonanye rero nza kujya mu modoka zijya kicukiro ubwo ndagenda nagenda tugize rero nubwo muje batandi bari kugenda yishyuza ubwo zina mukoreye na kamaramaza ntabwo nayo ipanda kwiba ariko bitewe n'ubuzima burimo naramwibye nuvuga ngo yatangiye imbere yishyuza mbonye kari hafi kongeraho nsa nkunama urumva kugira ngo atambona yishyuza abandi bari abari nyuma mwishyure ubwo ndajijisha ubwo nge ndunama none umuntu kwa turi kumwe akajya ndeba gaseka abana ko uri gukwepa karako ndi gukwepa none agiye kubivuga ati nguko atari kwishyura wambabare ko nta amafaranga mfite wambabare no aracejeka wa munyana areba ntabazi gahe nyuma mutari kwishyura bareba bareba ati ntabo bose bishyuye ntabo bose bishyuye ari ba chauffeur dukomeze tugende ubwo mba ndahagurutse gakere nka ngenda n'ubu baguca munsi imodoka nisha nzimba umutwe atambona atakubona ngiye ko nambona tugeze muri Nyanza akicukiro ubwo tuvuyemo ndibaza ubwo turi kujyana ahantu bite gahanga igahanga ni hehe none ubwo nganya n'ubwo imodoka ngabajya bugesera abajya hehe abajya sinumva ibintu by'igahanga nabati se mundagi gahanga none ko namaze gutubura ndaza kumenya mu nibye kumushakira ntabwo nzahantari singubashye navuye Nyanza akicukiro ndamanuka ndi kujya gahanga ngarukira ahantu bajya bita ngo kumugenda ujya mu bugesera ubwo gahanga none nyuzemo ndayambuka ndayita byari bigoye ubwo buzima bwose wanyuze muri urwo rugendo rusa nkaho rugoye kugeza ugeze Kigali ugeze uhuramenyera urumva ugeze za gahanga uramenyera kugeza ubu ngubu buzima busa nkaho bwahindutse ngariko inyuma gato cyane ntabwo ubwo buzima bwo bwigeze bukunywesha ibyo bwenge amatabi ibintu nk'ibyo ikintu mu buzima bwanjye kitari gihe kigira mu mubiri wanjye ni kibyo byo bwenge gusa ahubwo inzara yo ntago wajya gutekereza kuri nkwa wendo gakomezwa n'ikindi kintu itabi ryo uwabene rwose nta nubwo nenzi n'ibyo aribyo kuko itabi maginga ya nuvuga ngo urabona ko harikunda abantu bakura banywa itabi cyangwa se abasaza njyambona benshi banywa itabi ariko famiye yanjye ndinze ngeze ubu ngubu na papa ntarabona rimwe itabi umunsi umwe cyako yararinywe rimwe umunsi bamukize yagiye hari igihe bajya bavuga ngo gutanga agatabi mu bukwe yararinywe uyu munsi umwe rimuvanaho rimukuta nkari yakuri uyu mwotsi umunyuro mu mazuru ubwe biramucanga yibaza itabi cyari cyo kuva icyo gihe yes ni ambasada y'ikicyo rero niwe turi kuganira hanyuma rero usiko no mu mivugire uvuga nka Bahati mu bintu byose ibanga ryawe na Bahati nirihe mufite nyirihe banga no kuvuga ngo rero nyuma y'ibyo byose bimara kuba rero kwa kwisanga muri iyo mpano nakomeje naje ubwo no kuvuga ngo ubuzima bwanje bwaje guhinduka bwaje guhinduka nyuma yo kubabara naraye mu marimbi icyo cyose sinakigarutseho kuko naraye mu irimbi ririmbi bajya bita giremera muri kimirongo urumva nabayemo mwirimbi nabayemo nk'ukwezi age nyagatovu se wabirimbira nyagato nza muri kimironko nje muri kimironko nza nshaka amakazi my friend nkajya nirwa mpatira umuntu ibirayi kugira ngo angaburire nkarya nkahata ibirayi akakanyima kurara namara guhata akangaburira nkajya kugangika mwirimbi narabuze amafaranga kwa nakishyura inzu gutya na gutya none buza kugeraho nza guhabwa amahirwe amwe mbuye n'umuntu arambwa atari kukumba ufite imbaraga wazaje kugujyana mu gisekirite ubwo ako kantu konyine niko kanshira inzira magingayo nza kuva mu gisekirite banjye ku iposte imwe nza gusanga ni kuri supermarket urabona ko nyine yushonje niwe wishakira mbese ufite ibibazo niwe wishakira ibisubizo naje kuva nuva mu cyo gisekirite naragiye koze ya supermarket nkora mu nkajya ntandukira bari baratubuje bakaza bati nta muntu ukora uniform ya company ya kazi nta muntu uhoberana yambaye uniform y'akazi ariko nge nza kubirenga nkajya nterura kuko ndi gukora mu supermarket nkajya mva kuri ya uniform nkabika piera nkajya guterura basket y'imigati ubwo ukabika ya nkoni mu mufite yes nkayibika nkajya gupakurura imodoka nambaye uniform icyo nshaka ari kujya ati byibura abanyibonemo no mu kati baze kumba nyuma y'icyo gihe rero baje kunyizira bona ko ndi umwana uzi gukora utagamije inyungu nta na kimwe hari gihe wenda ushobora kubona uri mu kazi kawe ariko wabona n'abandi akazi kabatonze wenda kabaye kenshi abantu ni bake nkavuga ati reka mbafashe none rero buza kugeraho manager aranyizera unakoraga muri Simba
ahubwo kuri Isimbi rero baranyize barambwira ariko ubundi ko tubona ushobaye gukora wazaje ukatubira umukirina mbanza kwibazaho umve ku mwanya ubwa Afande nje ku mukirina no umunsi nambaye uniform nagiye gusenga nyambaye ya gisecurity urumva ndabyuka nagiye ku rusengero hariya kuri Regina Pacis nje nambaye uniform ya gisecurity bano so bajye bareba muri musekite wicaye mu rusengero ari ku mutekano cyangwa yaje gusenga kumbe nyine bwo ngende ndagira gutse bitugu urumva ntavuga ati eh numva nyine kare nge umuntu ukomeye nda Afande natambuka ta Afande turi gukena gutse bwo none aho buza kugeraho ukumva uraryoshye yeah. Ariko agaruka inyuma gato cyane kuri ara mwirimbe byari bimeze bite mu byukuri nijoro byabaga bimeze bite umuntu ufite ubuzima bari byo batubwiraga kera tukira abana bati kurara mwirimbi nijoro ibintu biragutera uryamye mwirimbi umvaga imizi wakanguka ryari ese warasinzira guri umuntu byabaga bimeze bite my friend kurara mwirimbi rero ikintu cyabayeho nimba hari umuntu watinyaga imva ni ngewe ndinze ngira amagingaya ntaragira ku muntu wapfuye sindamubona sindajya n'ahantu bari gushyingura natinyaga irimbi nkiri mu cyaro cyangwa sirimbi muri make imva numva kano hose hari imva haba hari ikintu bitaga ngo ibihume niko najya numva mu cyaro babyita ubwo ibihume ngo n'amashitani ariko ubuzima bukwerekeza inzira nyinshi inzibgoye inziza nimbi icyo gikintu cyatumaga mbikora nuvuga ngo iryo rimbi ryari rimo inzu zubatse nyiriza abantu bajye bashinguramo ukabona harasakaye ntabwo hava none nge ndareba ndavuga ngo kuba hasakaye nuvuga ngo barwa umuntu apfa ubwe rwageze why not nge ntaryamamo nyuma yo kureba nkavuga ati nta muntu ukunjombikira mfite nta nuwo gutakira kuko nabongeje kugira ati wanjombikira akwita igisambo kandi bwo nta n'umutima kwibufite nge rero narebye harahantu hari imva mbona yubakiye ukuntu mirimbi ndabwajya bumara kwira mbona abantu bamaze kuva mu muhanda nkagenda nkajya kwengekamo umusaya ngasinzira saa 11 top kwanza ubwo nabaga nakerewe ni saa 11 ubundi saa 10 nabaga nikanguye nagiye ubwo ngubwo nyine bwajya kwira nkunyangaza nkaryamamo ariko noneho imbwa nahuriragamo nazo burya ryo yuri nyamaswa bavuze ko inyamaswa mbari umuntu ndabihakana wari urabona imbwiji kumokera nawe ukayimokera imbwa yaramokera nayo nyiruka nkandi kumoka imbwa iribuka urumva ntabwo byabaga byoroshye nta cyabaga cyoroshye cyane kiraho ngaho hanyuma rero twari tugiri kuvuga uruva kuri amweso hagati aho ngaho ku muntu wese nyine uri mu buzima bugoye kano kanya aho yaba ari hose iryo neno reka tumubwire ngo yihangane nyine bibaho mu buzima hanyuma rero wowe na Bahati muvuga kimwe iyo umuntu abarebye abona rwose agasura hari ukuntu musamo ibanga ryawe na Bahati so ibanga ryanjye nyirihe banga ibanga ryanjye na Bahati rero bosi wawe ubu ngubu ubu ni bosi wanjye Bahati makaca maginga ngaho ubonanye ndimo ndacyabikoraho ubushakashatsi ntangiye gutekereza ko Bahati dushobora kuba tuvukana kuko burya ikintu ubwiwe n'abantu umwe babiri batatu bane kuzamura buri muntu wese n'abandi twanahura bakambwira ati eh makaca bimeze bite gutya ya filime yawe turayikunda eh nange ati ese burya murayikunda none nange ubwo namaze kujya mbona abantu benshi bakajya banavuga ati ya ni murumuna wa Bahati gutya na gutya ariko ntabwo ariko bimeze kereka bibaye ari byo kuri bwa buryo bavuga ngo burya ngo umusaza wese yapfa mwikaritsiye uzihute kujya kumushyingura hari igihe yabarizwa natekereje ko nanjye Bahati rishobora kuba tuvukana ariko ntabwo ndabigeraho neza ndacyabikora ubushakashatsi ese nicyo nshobora kuba nashingiraho hari benshi bacimbiriye amakaca hari benshi banyuze imbere ya Bahati ariko batabashe kugira amahirwe nk'ayanjye ni ukuvuga ngo nyuma y'ibyo byose Bahati kuntu twahuye ntabwo ari inzira yari yoroshye ariko ntabwo yankomereye nyimara kugera ikiga rero ubwo nyima y'ibyo byose nyimara kuva muri Simba nese niga ibintu bya cinema acting movie ubwo namaze kubyiga ntangije kubyiga ariko numva ko nyine impano nyifite mburo kwikorera mbura na Bahati mwandikira ku mbuga nkoranyambaga ngende kuri filime ya Mbaya muri comment zanjye noneho Bahati aza kwibaza uyu mufana uho rungenda aho wemera no gutereka amafaranga kugira ngo ahure nanjye ni muntu ki my friend na ubwe duhuye byaramutunguye urumva kuko ndibuka ko umuntu nasanze bitaga ndamwibukara we nkimara kwagera aho bwisa avuga ati none se uri muri umuntu abahati nabwo ati Bahati wese nge nabone nanze kari Bahati ahubwo nge numvaga makaca
kuko bahati kuko nakubwa ibyo bintu bya Just Family ntabwo ndabimenye kuko ibintu by'umuziki ko rabyumvaga Just Family nari nyiza ariko amashuko yabona wapi mageze rero sinajya na mari guguta mpura nabati uwo munsi ntabwo wari ubizwe kubera ko wari wara kuri mu cyane yes ntabwo nari mbizi gusa umuziki twara gukurikiranaga biraho ngaho ariko tutazi ngo kujya ngumenye umuntu gukurikirana gukurikira wapi ya ubwo rero mageze bahati ahita nankunda ku buryo umwe cyangwa ubundi aranyakira byabindi byo kwirwa tugora nambaza gukina gucya nabati makaca nje kuba nje hano ntabwo nje gusagukira muri filime yawe nje kwihura nawe kuko ndagukunda kuryo butaba njenje kugira ngo ese uwo muntu uri modo wanje umfatiraho nk'icyitegererezo namubona maze kubimubwira arambwa ati umva kumbona ntabwo biba byoroshye ariko we nagwa amahirwe guhura nanjye sinzi impamvu yabikoze sinzi n'icyabiteye keske nicyo cyifuzo ufite muri wowe ntabwo ati ngiye cyifuzo nari mfite nta kindi nakwihurira nawe nkakubona nkagusuhuzaho nkagira amahirwe yo gukora mu biganza by'umustari nicyo cyonyine ati nicyo ati rwose yari amahirwe wayahawe nuvuga ngo ntahagara ibya bintu gisaba umugubu wabigezeho yaje kuguhindura ubuzima gutera ubu ngubu umeze neza abantu baragukunda urasa neza nta wamenye rwose ko ari umuntu waraye mwirimbi nta wamenye ko ari wa muntu wageze ikigara afite igiceri cy'ijana ubuzima bwaje guhinduka gute kubera Bahati cyangwa se kubera n'ikindi kintu runaka wenda utatubwiye ya kugira ngo rero ubuzima bwanjye buhinduke nyuma y'ibyo byose kubigeraho nkimara guhura na Bahati zirinda ataha kwa kumara gutaha ubwo nari mfite umushuti wanjye ari we manager wanjye ubu ngubu bita Mutabazi Eric naje kumugera ndamubwira tuzi none ibyabaye ati none nahuye na wa mugabo bajya bita makaca muri filime bita Mbaya ngimubwira aratungurwa ati ntabwo bishoboka wowe wihuriye na makaca arambwira ati nanjye ubwanjye ufite notion yo kuri ibi ngibi ntabwo makaca nanjye ndamwumva ariko sindamubona ndabati nyakubara rwose namugezeho kuko nuvuga ngo Eric ari wanjye ubu ngubu we buri gihe cyose arambwira ati umuhungu wanjye ufite impano uyitwayemo neza yaza kugeza kure yaza kuvana ku rwego rumwe kugeza ku rundi ubu nuvuga ngo nyuma y'ibyo ngibyo twakomeje kujya dukomunikana na Kaca mugeza ibyifuzo byanjye nahubwo ati ngiyewe ndi umunyempano ariko ntabwo mfite no kwigaragariza ese ntabwo wamfasha mu buryo kuba nabona kujya nyigaragariza wenda nanjye nkaba umukinnyi wa filime ambwa ati none se ubu cyo gero nitwa gastonje ari kiri umusani eh nari kiri umusani ari kuri aho ngaho nyine uwamaze kwiyumva nyine ari kutazi iyo biva niyo bijya ya arange jambwa toke nta kibazo uzaze tugirana ibiganiro tuganire mugeje yo mubwira ubuzima bwanjye nanyuzemo mubwira ibyifuzo byanjye arambwa toke gastonje ngo nta kintu nagufasha kindi nta nicyo nagusaba nimbi yo mpano yifite icyo nagufasha cyonyine nuko waza ukabinyereka kumbwira ngo ufite impano ntabwo ibyo bihagije nta nubwo mbibona kuko nundi wese yaza akabimbwira ngendeye kuri cya kintu manager wanjye yambwiraga akambwira ngo wowe iyo mpano yo witwayemo neza yagufasha ese mbwira ngo shobora kubona kicano nka aplica filme okay gukina filime rero urumva yaragufashije urakina abantu baragukunda comments zitandukanye ziti cyucyu harimo nabavuga yuko wenda bitaraza neza ariko bizaza hari nabasaro bavuga ati uyu niwe mukinnyi wacu ubundi wowe urwo rugendo rwose wanyuzemo kuva uvuye mu cyaro kugeza uyu munsi wa none rwakwigishije iki rwagusigiye iki ku buryo n'umuntu ukurikiye ikiganiro kano kanye nawe uri guca muri ubwo buzima hari cyo yavanamo ya ntanzira bajyavuga ngo urugambi iyo rukomeye ruba rugiye kurangira navuga ngo nyuma y'ibyo ngibyo byose naha amahirwe gukira muri iyo filime kugeza ubu ngubu mvuze ko ndi umustari ntabwo naba mbeshye narakinye nkimara kugiramo filime ya mbere den episode ya mbere nakinyemo narayiribye nkanjye zitanga comment zose umukinnyi yari uwo ati cyo kimwe n'umwana musize none abandi bajya bavuga ati aha Murumuna makaca twamubonye ati rwose ubwo filime igiye kuryoha ubwo hajemo makaca n'umukinnyi wa mbere mu Rwanda hakaba hajemo na Murumuna we uko byasa kose ni impano ebyiri zikomeye nitare ebyiri zigiye guhura
nanjye mumbikora neza mbona abafana baranyakirie nimba cyo cyanshimishaga nuko nyine nuko busoma ngasanga eh cyucyu wowe bikoze neza wadushimishije gucya na gucya mari narabisonye ndavuga ati noneho rwose harahiye uravuga ati noneho rwose harahiye yes noneho ubwo makaca ndaheta abona ko afite umukinyi makaca nyine sambira ambwira ati cyucyu cyo njye kugufasha maze kubona ko yampano waje umbwira kuko uyifite sibyo ntabwo ngiye kugushyira mwigeragezwa yesa ntego umutego umwe hari harimo umukinyi bitaga kamaro cyangwa se Mbaya arambwa ati hari haramwe hari izindi wenda hari scribute namuteguriraga cyangwa se scene kuzactinga nabaje bitakaza actinga cyangwa se nahitakazigwamo neza ese wewe wagerageza byatenye kubaho ngiye rwose nsindwa ruko nagerageje zimpe zo zinani andamenya ko nsinzwe ampaye iya mbere mane nyikinyari ishima cyane arambwa ati cyucyu uziki ngiye tangukorera uyu munsi ntabwo uri butahe uyu munsi ndagutembereza ngusohokane nimba wumva kufite gahunda yo gukora film njye kugira umuntu w'intangarugero yes ubwo rero kugeza amagenge kuva icyo gihe kugeza barahindutse mane kuzera barahindutse ngira ngo wabarabona gukuntu nari meze mbere nkigira muri filme ariko magenge ntabwo ariko nkimeze ubusige nabaye undundi then mbasha kwicara kamwe hakigurira mbasha kugenda mu isoko nkamanuza umwenda numva nifuza inkweto numva nkeneye ibyo byose mbikesha Bahati makaca ubuzima bwarahindutse nisaba cyane turi kugenda tugana ku musozo ariyo tugeze kuri episode ya kangaye muri Mbaya abo muri Mbaya turi kuri episode ya gatandatu season ya kane wazimuye byakomeye umva none abantu bose arakuvuga ati ramwana ariko noneho hari episode iruka gusoka gatoya ndimo ndumviriza mabuja wanjye bimo baramurya nyine kwa kubona nyine nani ndagira ndumviza natega amatwi ntabwo neze kuryana uko biba bimeze ubitaho gutwi ndumviza ntirakumvirizo abantu bavuga ati ramwana ariko ntabwo ari buze kumena urugi nabakinjira ariko ntabwo buze uburyo naje nsanga hahandi hafunze kwinjira mu birananye ku bantu bagukunda rero baganirije urugendo rwa ukuntu rwari rumeze urugendo rwose rwagusigiye iki ku mutima hanyuma tuganira ku musozo so ugo rugendo rwanjye maginga ntabwo rurarangira uracyakomeje kugeza maginga n'abanyumva ndacyakeneye gukora mbere yo kujya nkure cyane movie mve ku rwego rw'ingire ku rundi ntabwo ngikeneye kuba ngiri nkomeza gukina muri Mbaya gusa keneye kuvana ugakina muri City Mail ngakina muri Sebri ko ngakina no muzindi filme zikizamuka ahubwo abanyumva bumva ko cyucyo bashobora bamukinisha muri filme bashobora kuba bamfasha ntabwo ubushobozi bwanjye buragira ku rwego rushoboka kuba navuze ko nshobora kuba nigurira umwenda nkambara ntabwo bivuze ko nageze hejuru ndacyatangira igihe cyose nge ntabwo numva ko ndaba umukinyi wa filme ukomeye cyane nge ndacyatangira muri ngewe ntabwo nagura ngo ndumukinyi ndumustari no ntabwo nge ndagira mu rwego kwizamura numve ko ngeze ahandi wa muntu ayumva kamaze kubyimba kuko nibajya bavuga no ndacyatangira ahubwo ubyumva cyangwa se umva ko yanshyigikira mu rugendo rwanjye kugera ubashe kugira wenda urwego ruvaho n'urundi rugeraho ashobora kuba yambwira ati filime runaka turimo turategura ese waza ukadufasha kuyikinamo kujya bakomeze banzamure kariyeri yanjye cyangwa se kujya babashe kunganira Bahati makaca uri kunzamura amagenga ya none rero icyo nabwira umuntu wese ufite gahunda yo kuba yaba umukinnyi wa filime cyangwa se ufite impano yariyo yose ikintu namusaba mane ni ibintu bigoye biragwa ariko bisaba kwihangana ukitanga ugakora ukababara ukishima then urababara nyuma ukishima ugo rugamba rwawe rero urimo urarwana narwo komereza fatiraho nturekure ntucike intege wind one day harubwo nawe ejo wazabuvuye ku rwego rumwe ukagira ku rundi ukabure muri babantu bita ngo abagafasha namboneraho gushimira management yanjye cyangwa se manager wanyu umfasha cyangwa se unkorera umbu bujyanama bwa buri munsi Mutabazi Eric muramuzi nyine wakinye no muri filme Mbaya yitwa Pastel ndamushimira cyane respect kuri we maginga yanga kujya ngera hanga nawe rwose ankorera umuti ku buryo bwose bushoboka bagafashe ni Eric rero cyangwa se cyucyu wagize neza cyane kwemera kuganira natwe uyu munsi eh mwagize neza namwe kuntumira kuri mukoro za Max TV byari bigoye byari bigoye ntabwo nabitekerezaga ahubwo ni nde waruti bibintu byari bigoye kukubona abastari byari bigoye so nibyo rero of course cassie episode that's my name kabu